cause you know Bobby Jack on his adoration day. Yeah, you go anyway. Bosco. Cabosco. Uyu munyeshuri Box Kizo aranzarana neza neza.
iminsi ibaye ibiri ntamubona mu kigo discipline iragererwa ku ntoki ubusa ntari mu kigo basari kumwe n'ababyeyi biwe byoza muwe ngo yaraturutse ajya mu rugo iwa arasigwa n'iki gihe ngo ari ku mwaka n'umusibo reka nze mbaze umubyeyi we byibuza ko baba bari kumwe genda numve ko byagira ihengekiro yewe abana baragwira ariko bosi kizo waranzarana ni aya mafaranga mfite hano ngiye kubanza nguhe makeya urumva ubanze ujye kugura n'utwenda niba hari n'utwagukeneye kandi ubwo ndayaguha nyine nyuma yaho hita nkutegeraho ujye usubirayo urumva neza akira fata kumuhamagarira alo Hiro neza. Makuru ni meza. Bomba. Ni umubyeyi wa boss. Ni mese shizari ibiri. Aje nonaha aje ambwira yuko ngo mwamwirukaniye ngo ibikoresho yamenye hari n'icyo umbwiye ngo bamenye wamenye ngo mwamwirukaniye ngo hari ibintu yamenye ngo mwamutumye n'amafaranga amwe nayo imaze no kuyamuha mu ntoki nta kintu yampaye n'ibintu yambwiye ngo bisobanutse sinzi n'ibyo ari byo Hey, I got a urakoze cyane mu maya makuru icyo usubiza n'amafaranga vuba vuba no mereza nta kintu tuvugana mereza kandi tusubira ku kigo vuba vuba ntibivuga we mana we kandi niba ari ibyo ngibyo reka nzane igiti sha reka nzane igiti Uragiye, reka nkubwire, ayo mafaranga ujyanye, atari ibihumbi bitandatu, azaba ari yo azaba umunani wawe.